isigihone isigihete isigihwitagire isigihwinini isigishwe sigishwamwenye isibashishimura igasigara ishinyitse ibyinyo nkabiri byasabyinyo none utinyinyinyinyi sikiroge sikirogorogo isikirogotwe isikigorye isikigoryama isindangara sindindagize sindirakarama isikijije isikijunjama isikijibwe ikiburaburyo igicucu kibi kirutwa n'igicucucucu icara hariya nako sutama gosuraseke iki bagukure mu majigo bakujwe ibure ujome kuko ntunakome uteye ute wasiwe nukwirwa uzenguruka ngo ibice byose bibone izuba udatuza ngo uruhuke amasaha 24 umwaka ukawuhetura ukirindagira ikirere wubahiriza amategeko yo kuzenguruka izuba nta kindi witayeho uhumagira gusa abagutuye batemana utatuza ngo batabare igihete kibi isi igihetame batema impande zombi uti nta kundi byagenda igihwitagira ikimara gusa uti ndamaze umaze iki kuri inzererezi kuri ndindagize umaze iki iyo ucecaka aho ngaho si nkavugiye ngo uvumvure n'ivumbi ribi rikwirakwiza impiswi ibicurane na ndavuze ngo su si batwika ntimware bakamya ntiyimyoze barasa ntirasanire ikigwari gusa ndavuga ukavuga dore uko kindora ngo kirakanura reba hirya vuba baracuruza abantu ku mifungo nk'indagara ku mishandiko nk'igikamba aho za Libiya kiraho kirebera habe no gukopfora bakababaga kigakanura cyasamura umunwa ngo kimirire amaraso n'uduhanga n'intumbi iyo niyo ntumbero yo kwiyuzuriza inda urya abo wahawe kurera maze bakandika ibitabo ngo ubucakara bwaracitse ngo mu binyejana byashize ugakanura amaso habe no kubahakanya uhora ubibona uri umufatanyacyaha uhisha ibimenyetso njyewe nzagutanga kandi nzagushinja bagukatire gishenzi witonde uramama wowe woshyura imama urakamamatwa inkonje hagati muri koma y'isi dore uko rusa baragitobora inda n'amahonde sonore ngo binjire muri manto bateze imitingito imihanda basature amazu basenye amaraso basese nawe ukisetsa erega baragukaresa ukisetsasetsa ukiryagagura nk'ababaga bugore bacuruza amabuno yabo nibo nabonye bimaringa winyonga bupfu nako bupfayongo wigwandagwandika buriya hari icyo utazi bakugize nk'ingurube bagaza amatwi ishoka igera igikana ngo bagucurangurire mu ikaraya uzi ngo nta kandi karori ukeka ko bagukunze aragusatura ibisate ngo usese ibirutsi hanze amazu ugatwika amashuri ugashumika inyamaswa amasoko ugasibaho bisanzwe ngo ntiwikora mu nda mubyeyi gito dore uko dore ngo kiraseka nako nogushinyika cyane ko ibyo bisate byakokowe n'isuri kubwo kutagira amaterasi na za terabusakuma ngo gifate amazi azakibobeza rivuye ikibwa kibi nako ikigwari igihete gusa nako igihetame kigenda gihungetwa baragisenya kireba basahuranwa imitungo za diyama na zahabu byamazemo abantu ibihaha muri za Sierra Leone za Sudani na Congo ku mabuye y'agaciro hari uwo batahahamuye ntako pfura bagakocora none ndabeshya kundora utyo utindarengana ntibyahereye kera n'abambari ba Leopold nyiri Congo Biligi bakaza bayogoza rumumba ngo aravuze bakica habe na nimusigeho ahubwo utera hejuru uti nimumpuwo murambo ngo umboreremo ntacyo nabo bahari kuguhima batubaba ubonye ifumbire umurambo barawutwika batigenda bagumya kwica bacura inkumbi baca abantu ibiganza ngo ntibagwije igomba intoki zikuka inzara bakora ubutaruhuka bakora bakoboka ese ngaho mbwira nyagukubitwa ratere kumva izo ndirimbo nk'izaba generali nka rotavoni trota zo gutsemba abaherero mu butayu bwa Namibia umugore n'umwana ngo ntihabe kubabarira ntugire gutabara bitise ngo utabaze ukagumya ugaturama ntacyo bikubwiye none ndavuga kikiye ibyo gutumba uyo atumbagana ni wenda uturike niko bari sharikanti kana yoge bica abantu imurera irwaza bakayogoza abagore n'abana bakabafata bugwate ngo rukara yabarwanyije ngo yica padiri porero piyasa ariyasi rugigana ku itariki ya mbere z'ukwa kane 1910 hariya kuri Nyabyungo tariki ya cumi z'ukwa kane 1910 mu kwezi kwa 12 1910 abantu 70 ntibishwe bari biyambitse ivugabutumwa amajosi bagatema
ibyabaye ukanuye nkimbwire aba video ntanani musigeho naho John Foster niba ari Foster cyangwa Foster atafrika itagira abanyafrika niyo paradizi tubereye nkatwe nyina bazungu ubwo cyavuga ntacyumve ugakoma amashyi washyushye upfukamira abanyeshyari baje ari amashyano bagambiriye gutsemba wavutse yirabura nta no kubabarira nko twavutse twirabura kubera ko tubishaka ariko se naho ndakurenganya disi niko se wasi harya imutigiriye wazigirira nde wundi ndagusaba kugaburira umushonje uri wa wayura umunwa wawe usatuye nk'imakasi katikoboye bakwambitse ubusaba gucuza amashyamba bati ni kibunuze batagisigiye n'agakariso ndavuga utwakatse habe natse wasiwe baragusakambura bagusenyero zone urahuzerera gusa ikizezenge kibi kiratubuzungerezi mu bwenge uri zero bakwangiriza agakingirizo mu kiguri cy'ibyorezo urumva uzaramba reka kanseri zize ndebe ko kitazahara kigize ikihaza byo kurata gukomera ngo gifite ibitare niba bituritse gikanuye imijumberi n'ibijumba hariya mu birombe n'ibiguhindura ivumbi bacukura kariyeri wenda ibyo ntacyo bitwaye ariko se ngaho mbwira abadasubiranye ibyo bisimu isuri ikabiseha n'umubaro rugaseka hehehe dore uko gisa nta soni gusa bagisahura gisinziriye kiraho gisuragura sanyiragongo ngo zirahumeka gisoba ibishyushya amashyuza gitungereza kidukanga ubutitsa ngo muhunge ntabotsa ngo ngenda akaze cyane wagaruye akenge ntiwigire ikingenge indindagire gusa indangare ndako indira karame itaye akamaro kayo icara hariya nako sutama ucurikira utwe mu maguru urenda kuvuga iki uravuga iki urenda kuvuga iki eke mana urugo rutoki ndavuze ngo ziba funga uwo munwa nakurunwa rubi rutavuze iyabahanda rutabariza uwo bibye n'uhohotewe rubibona abantu bagashakisha umugome bakamubura hari rwo rumuhishe mu bihuru no mu buvumo ubuse ndatukanye si ukuganira bisanzwe yisa n'impangara nguhangara ibe nayo yanditswe n'igihangange umuhanga mu bandi undeke nyir'ibihanga udakeye no mu gahanga niko bahohotera umwana ugiheka umukanana bamwanduza ibirwara bazerere bababure bihishe biyoberanye ubaroru bamiramize nta no kwicira ijisho abo bagenzacyaha na polisi ngo imute muri yombi akatirwe mu ruhame niko wasiwe ere gukagumya ugahishira igipindame gusa kirutwa n'igipupe niko kuba weraho pome na za gaperi na pavuro na pinari byumva bihagije nkubahe nk'umupatro niko kumushaririza piripiri ukaryoshya amapera ibyo bikugira ikirori cyakara hakajya he ngo nkwite agahebuzo kwekorera amapikipiki gucumbikira abapapa ukeraho amapapayi ugatunga abapagasi ngo nawe wakugayasa kukuvoma mu peteroli ugasarurwaho ibireti urumva uremereye cyane niko wasiwe kuburobwaho amafi ukagira ibiti bitanga amafu n'ibijumba by'amafufu n'ibifenesi ngo bivura na karifumu ivura gakondo n'imufumbi iryohera abafundi n'abashumba n'imiravumba ivura ngo munda bimbuze kuvuga agahinda kamonda nk'inyundo bona gakondo iciwe uruca ugacira munda ugacwede kugaceceka kubutemba amazi ucukurwamo gazi nicyo cyaguha imbabazi ntugire icyubazwa kubutuwe n'ibyondo ukanigiraho inkende n'imbeba z'urumeni ukarishwaho n'impenda byatuma wiremereza niko wasiwe ko mbona unyinginga se ukampinda ngo ningende naguteza rubanda niko kuba weraho rutaminsi uhingaho bwayisi ndetse na za perisire utuwe na hiti yisi washakanye na Beatrice ngo bakabyara abamisi byakugira isogi y'akasi ngo sinsunutse utuzuru muzimurira mu ndara ibyo ntago bindeba ni wowe bireba ndavuze ngo icara hariya nakwiyo hicazwa sutama nako nako sutarara dore uko gisa n'isura isiribanza kinuka kurusha agasa munyiga kubera ibyanda bagisukamo ntikibe cyanasakuze kiti muransibira amasoko simbesire ndavuga ugaseka funga isura mbesire y'ibyisobibi bidafite icyo bisobanuye ese umaze iki niba ubona abasesagura bamena za saradine na za maseduwani hari ibisekera mwanzi byasabitswe na bwaki bisaba bakabicira abandi bakabyinuba nyamara bakazinduka bajya gusenga bapfukamye kuri wowe wasiwe ugaseka ute ndizihiwe nsigasiye abasirimu utabakebura na gato ngo bihane sinabyaye yabasa imitima yabo
ngubigishe gusenga uko basaba banatangi bareke gusekera nyagasani kubera ko bamuseguza batasayidira bas niko wasi harya niko batasayidira abasabitswe n'inzira niko wasi harya sicyo baremeye guhindura isi nziza kurusha uko bayisanze kuki muwe bazitaye bakaba bagutuye nkubwo uraseka iki ushaka kuvuga iki urashaka kwihana ko zunguza umutwe ushaka kwisobanura se ubwo uje kunyiyemeraho utinyihanganira Graciane w'inteza abo by'isi uti nzahinduka paradizo uzaba ureba ku iherezo uko nzaba ndi mwiza winzirika ku katsi njye sindya ubuhenda abantu hasi naje kurya ubunyano mbwira iby'ubu ngubu njye wintega iminsi akaburiya mwisiza akavahe mu isakara niko ikigoro we gishaje ntibitinda kigaturika izabimbwa y'intozo njye nyibona ikibwegetswe sintera amagi Graciane ariko ihurinda rimenye hari na veterineri kora neza ubu ngubu by'ejo bibarabejo ntunabizi kuzaramuka ariko uzigame nk'uzaramba imyaka inzovu ibihumbi n'ibiribwa n'abandi ntacyo uzaba uhombye ubundi hari ibyo wahanze asikigariwe apagariwe sike